Ndabasuje nitwa Itangishaka Emmanuel nje kubagezaho amakuru ari kugenda avugwa muri Rayon Sports. Nta kindi kinzanye rero nukwikombeka muri ikipe y'ubukombe. Ni ibiki birimo rero uwo bita Twagirayezu THADEE yavuze ngo ntago ibintu muri kuvuga myemera, ntago itariki yo kuzakoreraho inteko rusange nyemera. Arahakana rwose, ararahira rirenga, aravuga ati ibyo bintu ntitubirimo. Hanyuma kandi turaza no kubwira n'ubundi ko muri Rayon Sports basa nk'abicariye ikirunga gishyushye, isaha n'isaha gishobora kuruka. Ni ibiki birimo rero? Hano dufite amabaruwa abiri, dufite ibaruwa imwe yanditswe n'ubuyobozi bw'ikirenga bwa Rayon Sports, tukagira n'indi rero yandikiwe THADEE nk'umuyobozi n'ubundi muri rusange. Muze dutera agatebe rero twumve ibiri kuvugwa muri ikipe y'ubukombe yitwa Rayon Sports. Komite nyobozi rero ya Rayon Sports ihagarariwe na Twagirayezu THADEE yasubije ibaruwa yari yandikiwe n'urwego rw'ikirenga rwayo ruyobowe na Muvunyi Paul, igaragaza imbogamizi rero mu kwitabira inteko rusange isanzwe rwari rwatumije. Hanyuma rero ngira ngo iyo baruwa irimo iravugwamo byinshi. Buri mwaka kenshi rero mbere yuko umwaka mushya w'imikino utangira, amakipe menshi arimo na Rayon Sports ategura inteko rusange isanzwe iba igiye gusuzumirwamo rero ibyaranze umwaka wabanje, ikanemerezwamo rero ibikorwa n'ingengo y'imari by'umwaka mushya. Kwa 29 Nyakanga nibwo komite nyobozi ya Rayon Sports rero n'izindi nzego zatowe zandikiwe zisabwa rero gutegura inyandiko zizakoreshwa mu nama y'inteko rusange isanzwe y'umuryango iteganyijwe kuwa 24 Kanama 2025. Muri izi nyandiko komite nyobozi yagombaga rero kugaragaza raporo y'ibikorwa by'umutungo by'umwaka wa 2024-2025, gahunda y'ibikorwa n'ingengo y'imari by'umwaka wa 2025-2026 na raporo y'umugenzuzi ya leta na raporo y'umugenzuzi ya 2024-2025 na raporo ya komite ishinzwe gukemura amakimbirane ya 2024-2025. Iyi baruwa rero yasinyweho na Muvunyi Paul nka perezida ndetse na Murenzi Abdallah nk'umunyamabanga cyangwa se nk'umunyamabanga w'inama y'ubutegetsi. Yategetse ko rero ibi biba byatanzwe bitarenze tariki ya 17 Kanama 2025. Mu gusubiza rero iyi baruwa kuwa 30 Nyakanga, perezida wa Rayon Sports Twagirayezu THADEE yagaragaje impamvu zishobora rero kubangamira ishyirwa mu bikorwa ry'iyi nama ziganje muri imyiteguro y'umwaka wa 2025-2026. Mbere yuko rero nubundi tujya muri ibyo, reka tubanze duce muri aya mabaruwa. Na amabaruwa abiri mfite hano. Imwe ni yasinyweho na Murenzi Abdallah umunyamabanga w'inama y'ubutegetsi, indi ni kandi yanasinyweho na Muvunyi Paul perezida w'inama y'ubutegetsi. Ni ibaruwa itari ndende cyane, iratangira ivuga ati: bwana perezida wa komite nyobozi, bwana perezida wa komite ngenzuzi, bwana perezida wa komite ishinzwe gukemura amakimbirane ba Association Rayon Sports. None Kigali kuwa 29 z'ukwezi kwa 8 2025, impamvu tubandikiye no gutegura inama y'inteko rusange isanzwe. Bwana perezida, nshingiye ku mategeko nshingiro y'umuryango Association Rayon Sports mu ngingo yayo ya 14 mbandikiye mbibutsa gutegura inyandiko zikurikira zizakoreshwa mu nama y'inteko rusange y'umuryango iteganyijwe kuba kuwa 24 z'ukwa 8 2025. Kuri komite nyobozi, raporo y'ibikorwa n'iy'umutungo by'umwaka wa 2024-2025, gahunda y'ibikorwa n'ingengo y'imari by'umwaka wa 2025-2026. Kuri komite ngenzuzi dukeneye raporo y'ubugenzuzi ya 2024-2025. Kuri komite ishinzwe gukemura amakimbirane, raporo ya komite ishinzwe gukemura amakimbirane ya 2024-2025. Ikitonderwa kugira ngo bidufashe gutegura neza inama y'inteko rusange rero murasabwa kuba mwagejeje izo nyandiko zombi ku bunyamabanga bw'inama y'ubutegetsi bitarenze ku ya 17 z'ukwa 8 2025, cyane ko rero izo nyandiko hashize iminsi zisabwe gutegurwa. Mugira amahoro. Murenzi Abdallah ashyiraho umukono, hanyuma bashyiraho n'email ya Rayon Sports ndetse na website. Hanyuma rero indi baruwa yaje isubiza iyi ngiyi nayo iravuga ngo ku buyobozi bw'urwego rukuru rw'ikirenga bwa Association Rayon Sports Kigali Rwanda kuwa 30 z'ukwa 7 2025, impamvu igisubizo ku busabe bwanyu bwo guteguza cyangwa se bwo gutegura inteko rusange isanzwe.
ati turabashimira ku ibaruwa yanyu mwatwohereje kuwa 29 Nyakanga 2025 tumenyesha gutegura inyandiko zizakoreshwa mu nama y'inteko rusange isanzwe kwa 24 Kanama 2025. Dushingiye kuri iyo baruwa turifuza kubagezaho impamvu zishobora kubangamira ishyirwa mu bikorwa ry'iyo nama ku itariki yateganyijwe. Hanyuma icyambere gahunda ya Rayon Weekend ndetse na Rayon Day kuva ku ya mbere kugeza ku ya 15 Kanama 2025 turi mu bikorwa bikomeye bya Rayon Weekend ndetse na Rayon Day. Dufite umukino wa gishuti mpuzamahanga na Yanga Sport Club, aho umufatanyabikorwa wacu Oscar Brewer Limited yasabye ko rero ngo twabishyira imbere kuko rero ari umuyoboro w'ingenzi uzadufasha kubona inkunga izadufasha kwitegura imikino ya CAF Confederation Cup. Kabiri, hari imikino mpuzamahanga. Nyuma ya Rayon Sport Day dufite imikino ya gishuti mpuzamahanga na Azamo FC ndetse na Vipers Sport Club iteganyijwe hagati ya 19 na 26 Kanama, izasaba imyiteguro yihariye ndetse no kwakira neza aba bashyitsi. Gatatu, hari inyandiko nshya z'amategeko shingiro. Dushingiye kuri iyi baruwa ya RGB yo kuwa 19 Kamena 2025 yasabye ko hategurwa amavugurura y'amategeko shingiro ya Rayon Sport Association. Ibi bisaba ibiganiro rusange rero ndetse n'abanyamuryango mbere y'uko rero bigezwa mu nteko rusange. Igihe gito rero dusigaranye nticyatwemerera gutegura ibi biganiro neza ngo habeho n'ubwitabire bunoze. Kubw'izo mpamvu rero turasaba ko inteko rusange isanzwe yari iteganyijwe kuwa 24 Kanama 2025 yimurirwa mu kwezi kwa Nzeri 2025 ku matariki twakumvikanaho kugira ngo rero habeho umwanya uhagije wo gutegura inyandiko zose z'ingenzi, kuganira n'abanyamuryango ku mavugurura akenewe, gutegura no kwakira inama mu buryo butunganye kandi bufite ireme. Turashimira ubufatanye mukomeje kutugaragariza no gukorana natwe mu bwubahane n'ubwitange. Twagirayezu THADEE, perezida wa Association Rayon Sport. Bimenyeshejwe bwana perezida wa komite ngenzuzi, bwana perezida wa komite nkemurampaka. Hanyuma ko hano harimo kugaragaramo ibintu byo kudahuza, ubundi ni gute mwandikirana amabaruwa mwabayobozi mwe gutya? Icyo nicyo kibazo cya mbere umuntu yibaza. Ubundi ntago hakabayeho kwandikirana amabaruwa ku bantu bakora muri team imwe, ahubwo hakabaye habaho uburyo bwo gufatanya bakaganira muri rusange, bakicara bakaganira ku ntebe imwe apana kubinyuza mu ibaruwa ziri bujye ku karubanda, ubwabo bakumvikana. Muri Rayon Sport harimo ikihe kibazo gituma baticara ngo bumvikane baganire? Komite nyobozi yavuze ko uri mu rugamba rwo guhatanira igikombe cya shampiyona, bityo ngo biranagoye gutegura raporo zasabwe. What's going on? Ibintu rero bikomeje gufata indi ntera muri Rayon Sport. Ihangana ryeruye ryongeye gutangira. Hajemo kudahuza hagati y'abagize inama y'ubutegetsi na Rayon Sport izwi nk'urwego rw'ikirenga ndetse na komite nyobozi y'ikipe, kuko izi baruwa zirimo kugenda zibitugaragariza. Ariko ubwumvikane buke bw'umwana zombi sinabushya, kuko rero butatinze kugaragara nyuma yo kugera ku buyobozi mu Gushyingo 2024 mu gihe intego yari imwe yo gufatanya no gutahiriza umugozi umwe hagamijwe gufasha iyi kipe. Ngo byemezwaga ko abize kuyiyobora, bizwa abasaza bari bamaze imyaka 4 barahagaritswe mu bikorwa byayo, bemerewe kongera kuyiyobora. Ariko Rayon Sport baravuga ngo ntibundi ngo si Rayon Sport mu gihe nta makimbirane. Inzego z'ubuyobozi zashyizweho icyo gihe zatangiye kuvugwaho kudahuza kuva mu mpera za Gashyantare, ariko abayobozi b'iyi kipe bakabyamaganira kure mu itangazamakuru, bakagaragaza ko ngo nta kibazo bafitanye. Byongeye gututumba kandi muri Kamena, aho byavugwaga ko inama y'ubutegetsi iyoborwa na Muvunyi Paul iri guteganya kweguza Twagirayezu THADEE uyobora komite nyobozi y'umuryango Rayon Sport. Ariko icyo gihe mande zombi rero zihurira mu nama yabaye nk'icurutsa umuraba, n'ubusanzwe ntibumvikanaga. Hari umushinga wa Rayon Sport rero wabaye imbarutso uteza yegere wo kugaragaza ubwumvikane buke buhari. Ubwo abasaza biteguraga gusubira muri Rayon Sport mu kwakira, bagaragaje ko ngo hari umushinga bazinjirana
ukazafasha iyi kipe kubaho ihagaze neza aho guhora irangwamo ibibazo by'imikino n'amikoro. Ni umushinga byavugwaga ko rero ngo uzaba ufite umugabane nshingiro w'ibihumbi 30 by'amafaranga y'u Rwanda. Umufana wa Rayon Sports uwufite akemererwa kuba umunyamuryango n'umunyamigabane. Nyuma yaho, mbere y'inama yabereye i Nyarutarama muri Gashyantare, habayeho ko inama y'ubutegetsi ariyo yashakaga kwiyandikaho uyu mushinga mu gihe na Twagirayezu THADEE yashakaga ko rwose wakandikwa ku muryango wa Rayon Sports. Nyuma y'amezi 10 uvugwa, iby'uyu mushinga ntibirasobanuka. Nubwo mu nama yabaye kwa 22 Nyakanga hari hemejwe ko ibikorwa byawo bigiye gutangira ndetse ukayoborwa na Gakwaya Olivier uzahabwa amasezerano y'akazi nk'ushinzwe gukurikirana ibikorwa byawo cyangwa se project manager. Ubwo yari mu kiganiro kuri Radio 10 kwa 29 Nyakanga, perezida wa Rayon Sports Twagirayezu THADEE yavuze ko umushinga ugeze kuri 80% ariko agaragaza ko ngo hataratangira gutangwa amafaranga. Tuwita umushinga wa Rayon Sports w'akanyenyeri urahari. Uyu munsi navuga ko ugeze ku kigero cya 80% kuko decision nako kuko design yawo yararangiye. Ni akanyenyeri gafite amakuru menshi, gafite n'ibyo kagomba gukora byinshi. Gisigaye ni ukubishyira mu bikorwa bijyanye na Rayon Sports, bishyira ku nyungu za Rayon Sports. Nituramurika akanyenyeri, turatangira kumurika amafaranga, ariko kubaka design byararangiye. Hanyuma tugiye gukora umushinga nyawo. Twagirayezu yabajijwe niba koko atavuga rumwe na Dr. Emile Rwagacondo ukuriye ibikorwa by'uyu mushinga wungirije Paul Muvunyi mu nama y'ubutegetsi ya Rayon Sports, avuga ko kuba hari ibyo batahuza ari ibisanzwe. Ntige ntabwo rwose navuga ko tuvuga rumwe. Hanyuma nta nubwo navuga ngo rwose ntituvuga rumwe. Dushobora kutumvikana wenda ku gikorwa runaka, twagiraho tukaza kucyumvikanaho bitewe nuko giteye naho kigana. Ariko kuvuga ngo ntabwo tuvuga rumwe ntabwo ari byo. Ku bijyanye no kuba rero umushinga wa Rayon Sports Limited wanditswe mu Kuboza 2024 ugahabwa icyangombwa muri Kamena 2025 ariko bantu bake muri RDP cyangwa se ngo wanditse ku bantu bake. Twagirayezu yavuze ko ngo bishobora kuzakosorwa, ashyira umucyo ko uba wita wo kugura imigabane, avuga ko ngatari byo. Mbere na mbere aravuga ngo uravuga ko umushinga ari wo kugura imigabane. Ntabwo Rayon Sports iragera ku kigero cyo kugura imigabane, nta nubwo iragera ku ijanisha rya gatatu. Nta nubwo umushinga ari wo kugura ubunyamuryango. Imiryango itegamiye kuri leta, imiryango idaharanira inyungu, ntabwo bagura ubunyamuryango. Uwo mushinga ako kanyenyeri kazajya kadufasha gutanga inkunga, umusanzu wo gukora ikintu runaka Rayon Sports ishaka kugeraho. Urugero, dushobora kuvuga ngo mu mezi 8 dushaka ko abafana bagira uruhare mu kugura bisi y'abakinnyi. Icyo gihe akanyenyeri karakoreshwa. Kuba wanditse kuri bake rero nuko buri kintu kigira abagihagarariye. Uyu muyobozi yavuze ko cyangwa se yavuze ibingibi mu gihe hari hashize iminsi havuga ko hari abatangiye gutanga amafaranga muri uwo mushinga. Hey, hanyuma rero amakuru yamenyekanye yemerejwe n'umwe mu bayobozi cyangwa se yemejwe n'umwe mu bayobozi ba Rayon Sports, nuko byatangajwe na Twagirayezu THADEE bitashimishije abagize inama y'ubutegetsi ya Rayon Sports. No kuvuga ngo ibyo Twagirayezu THADEE yatangaje ntago abayobozi ba Rayon Sports babyishimiye, maze bakorana inama yabaye ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri. Itangazo ryanditswe n'abitabiriye inama yari yobowe na Muvunyi Paul rivuga ko gutanga umusanzu mu mishinga wa Rayon Sports byatangiye, ariko ryanangiriza abaca intege abafana, aho bivuga ko ngo uwatungwaga agatoki ari Twagirayezu THADEE. Itangazo ryavugaga ngo kirero ubuyobozi bw'inama y'ubutegetsi ya Association Rayon Sports buramenyesha abanyamuryango bawo ndetse n'abakunzi ba Rayon Sports by'umwihariko ko umushinga wo gushakira iterambere Rayon Sports ari umushinga watangiye. Ubu abakunzi ba Rayon Sports bashobora kwiyandikisha binyuze ku mirongo ya MTN na Airtel bakoresheje akanyenyeri 702 urwego. Uwo mushinga ukaba uzafasha gukusanya imisanzu ifasha umuryango gukora ibikorwa by'ishoramari rirambye,
hagamijwe gufasha Rayon Sports kugira mikoro mu buryo buhoraho. Ubuyobozi buboneyeho kubamenyesha ko uwo musanzu ugera mu buryo bwizeye kuri konti y'umuryango kandi icunzwe neza mu mutekano nta makemwa. Ubuyobozi kandi burashimira abanyamuryango n'abakunzi bawo uruhare bakomeje kugira mu kuba hafi ndetse no kuwufasha guhora ku isonga. Ubuyobozi buboneyeho kunyomoza amakuru yahamijwe cyangwa se yabagamije kuyobya abakunzi ba Rayon Sports bababwira ko uwo mushinga wahagaze cyangwa utari kugenda neza, kuko aba ari abagamije guca intege iterambere, kwigira ndetse no kwishakamo ibisubizo kw'abareyo. Ku rundi ruhande, umwe mu bayobozi ba Rayon Sports yavuze ko ngo basanze kugura imigabane bidashoboka, ahubwo ngo bahitamo umuvuno wo gutanga umusanzu binyuze ku kanyenyeri 702, kuko abanyamigabane ba Rayon Sports Limited badashobora kurenga 100. Hari gutegurwa inteko ishobora kwegurizwamo Twagirayezu THADEE. Harahiye. Amakuru arimo gusakara ku mihanda ngo nuko mu nama yabaye kuwa 29 Nyakanga 2025 yahuje bamwe mu bari mu nama y'ubutegetsi ya Rayon Sports na bamwe mu bagize komite nyobozi n'umuryango batarimo Twagirayezu THADEE. Hemerejwemo ko haba inama y'inteko rusange, bivugwa ko rero ngo ishobora kuzegurizwamo uwo bita Twagirayezu THADEE, perezida w'iyi kipe. Ibaruwa yageze ku kinyamakuru Igihe yandikiwe abarimo perezida wa komite nyobozi ya Rayon Sports ivuga ko impamvu ngo ari ugutegura inama y'inteko rusange isanzwe. Ibaruwa yasinyweho rero na Muvunyi Paul nka perezida ndetse na Murenzi Abdallah nk'umunyamabanga muri rusange nk'umunyamabanga b'inama y'ubutegetsi. Iravuga ngo nshingiye ku mategeko shingiro y'umuryango Association Rayon Sports mu ngingo yayo ya 14 mbandikiye mbibutsa gutegura inyandiko zikurikira zizakoreshwa mu nama y'inteko rusange y'umuryango iteganyijwe kuwa 24 z'ukwezi kwa 8 2025. Kuri komite nyobozi, raporo y'ibikorwa by'umutungo by'umwaka wa 2024-2025 na gahunda y'ibikorwa n'ingengo y'imari by'umwaka wa 2025-2026. Kuri komite ngenzuzi, raporo y'umugenzuzi ya 2024-2025. Kuri komite ishinzwe gukemura amakimbirane, raporo ya komite ishinzwe gukemura amakimbirane ya 2024-2025. Kugira ngo bidufashe gutegura neza inama y'inteko rusange, murasabwa kuba mwagejeje izo nyandiko ku bunyamabanga bw'inama y'ubutegetsi bitarenze ku 17 z'ukwezi kwa 8 2025, cyane ko izo nyandiko hashize iminsi zisabwe zitegurwa. Si ubwa mbere iyo maruwa twari twayisomye, si ubwa mbere rero kandi hatumijwe inama nk'iyi, kuko rero byabaye muri Kamena ubwo Twagirayezu yasabwaga ko komite nyemuramaka ngo bagomba kuyitumiza, ariko bikarangira bidakozwe kuko yavuze ko ngo abayitumije bari bakoze amakosa. Wallahi. Ngaye nguko ibya Rayon Sports rero reka mbesoreza ahangaha. Ariko reka mbanze nkubwire, niba wumvishije iki kiganiro kugeza kigeze ahangaha, reka ngusabe kanda subscribe kugira ngo rero dukomeze tubane. Ico ni yitwa Ubuvumbuzi official, izagicaho amakuru rero ari officiel. Hanyuma rero kanda subscribe kugira ngo tuzajye tubana mu yandi makuru. Icyo ngwifurije ni ibihe byiza no gukomeza kuryoherwa n'ubuzima.